Ariko mama nanjye byaneye kwibaza byinshi undi ni gute umuntu bashobora kumwica hakabura n'abamwisha gusa ibi bintu tugomba kujya kubijyana muri police kwa ko ngiye sinzi ikintu kibyihisha inyuma ariko ziko buriya nima ndakeka banashobora kuba byihisha inyuma bande se kandi ucunze neza ushobora gusanga aribo ni bande uri gukeka urebye nima ndakeka mugabo nyabaki se mama nkibi n'ibiko mwana ukubibona nange ukubibona gutye niko nange mbibona kenarume mumenye ko mama wanyu nagowe namara papa tugomba kumufatira umwanzu James mwana wa kimuje ngingura ni papa wawe ariko njye ndumufite nuko uno ni umwana bayeguye kuko twabigenza gute jamuse kandi ari byose niwe wabiteye ubundi kucyubangamira umwana uhuza kwikundanira n'uwo nshaka none dore ibintu birimo kutubaho bitera se wakoze iki ngo nakoze iki wowe n'amahane yawe ngaho ndawande ariko se mana njye kuko ibi ni ibiki ko jamuse ariko se nta rundi rufunguzo rwari ngo dufungure tubone urufunguzo rurahari ruzane ariko ntabwo ubizi wowe domi wowe ntabwo ubizi uraguze ukuntu babamba abaje n'umujinya babanteje nese wajye utuza ukabihorera inzigera z'abagabo uretse ariko nese wagiye wihangana uretse ariko eh ariko se domi mbabarira umbwize ukuri nkawe nkawe koko kuva aho bwakere nk'ubu ngubu wakoze iki koko aya masaha utarahisha nk'ubu wakoze iki koko niriwe nicaye imirimo ya hano mu rugo wawe hariya wujya sufasha none se wahinze se ariko reka nkubaze ubu wakoraga iki koko ibyo mbaniriwemo hano ni wowe wabimfashije none se urahinga wahinze mbaniriwe nicaye wahinze ko ibyo nkubaza wahinze imirimo ya hano mu rugo saru arundu yifasha atari njye njyenyine none se wakoraga muri stade usaze ntari guteka wenda kubaza ni muri stade wakoraga nenda kubaza usaze ntari guteka ndakubaza urateka se wabyutse rya bihangane mu kanya ndaje nze mbihishe None se uturaje ryari mukanya mbabarira ntukajye uva iyo ngiyo n'imijinya yawe nurageza ngo uze hano yintura oya nawe ntabwo ibintu bikora oya wakoze igikoko buretse ariko sha muraza kumbona
kandi kindi wibeshushire mu munyu mwinshi urabyirira urabyirira ariko mana yagiye urabyirira koko tubyumvikane urabyirira akwajure ka kuntesha umutwe oya genda nawe urakabye ndawushira mane no ndebe ko wanga kubirye sawa nyine gundarere papa nawe mama sinigeze mbasuzugura nakoze ibishoboka byose mbabera mwiza ariko ntimwabibonye mwe munyituye kunyica no kunyicira uwo nakunze nta wundi rakoze yazize uretse mwe none rero ndagiye mu mbure nkuko nange nabuze uwo nakunda murabeho kandi mumbabarire Mama, I'm sorry.
Ariko ubu uri mu biki? Nta n'ikintu kimushaka gutekereza wakora kugira ngo turebe ukuntu dushakisha umwana wacu. Ahubwo uri muri sesatsetsa wisesatsa ubusa. Ariko umugore nzagire ni koko. Uriya n'umwana mukuru yagiye azinziranye uze magenda. Iyo nziranye uze muri nayo izamugaruka. Nta kintu kinteye impungenge rwose. Ariko n'ibindi nukomeza kwikora ibi ngibi mbona urimo kwikora ndagenda njye kuri polisi mbabwira ikibazo dufite bazi bamfashe gushaka umwana wanjye wa mugore wibeshye uvanga wibeshye uva nuramukugiye ntuzanagaruke muri urugo rwawe arewe ariko ibintu ubuhishahisha ni ibiki kore dushaka Sinchaka kukweka.